Ariko buriya umuntu ubuzima buhagarara ari mu nzira y'Imana biba byiza cyane kuruta igihe ubuzima bushobora guhagarara wibereye mu by'isi, wibereye mu biyoyoka, ariko igihe cyose uri imbere y'Imana ugomba kubana nayo. Hari ukuntu umuntu yibaza ati: "Se nabana n'Imana gute?" Uyu munsi wa none abazi gusenga, buri wese afite uko asengamo. Ntago Mukandengo Marie Clarisse cyangwa se Marie Clarisse Mukandengo YouTube channel igamije kureba ku idini runaka, ariko ngewe ubabwira ibi ndi umukatolike. Ku bw'ibyo nanone ndi umukarisimatike. Abakarisimatike hari umuntu wenda udashobora gusobanukirwa, ariko muri rusange ni abayoborwa na Roho Mutagatifu. Mureke rero twemerere Roho Mutagatifu atuyobore, mureke twemerere imbaraga za Roho Mutagatifu zibane natwe igihe cyose ugiye kuryama, igihe cyose ubyutse, igihe cyose ugiye ku meza, tujye tugerageza gusenga Imana. Ushobora kuvuga uti: "Se ndabigenza?" Isengesho ryose wavuga.